ikaze nanone kuri Genesis TV 387. Iyi ni Access 250 ngendi Emerance Gakondo. Banje kwifuriza umunsi mwiza abari bo baratureba abari n'abategarugori mwese aho muri. Uyu mwanya nkuko mubizi tugiye gutaramana ariko hari akantu mbabikiye mukanya turaba dufite abataramyi ariko n'abakobwa ntago ari abahungu cyangwa abasore. Reka noneho ngiyewe mbe mbataramira nkuko musanzwe mubizi. Iriba ryiza ryingabe ryingabe kwiye sugira rwanda nduhubyiru ibyiza izihirwe neza nga ubayikirenga tambi neza ubaye impande semazi hanika cyane wimuhundu nazuziganya mahanzi we icyo shinga mu byisho ngo ibyo shinzwe. Indirimbo ababyeyi bose cyane cyane mama wanjye indirimbo imushimishije cyane cyane ndamukunda n'abandi bose babyeyi indirimbo ndayibatuye. Ubwiza bw'Imana se wiriwe nkongo nsanze umubyeyi wampaye byinshi mama wabyaye nakwiturikiye ko wanyikundiye nyiri muto cy'inkoni zamba mubyeyi wenye uko nakubereye imfura mbi mama wabyaye nakwiturikiye uri umubyeyi y'ukwiye muntu cy'inkoni zamba mubyeyi wenye uko wamenyereje impuhwe nyinshi ntagutetere z'ijoro n'umunsi mbabarira sinzongera mfite agahinda nimbirije ubura amaso ndore nkurore nke niza ngusa ngunyihoreze nke mama wambyaye nzakwiturikiye uri umubyeyi y'ururukundo uri umubyeyi y'ururukundo impundu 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 mbyeyi impundu ni zanyu tubatezeho byinshi impundu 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 mbyeyi impundu ni zanyu tubatezeho byinshi bategarugori bari mu Rwanda nimwe dukesha uru rubyiruko n'aya majyambere muri nakuka kuko twabisaba baziranenge bategarugori bari mu Rwanda nimwe dukesha uru rubyiruko n'aya majyambere
abazirantenge impundu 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 mbyeyi impundu nizanyu tubatezeho byinshi bategarugori bari mu Rwanda nimuhagurukire rimwe mwese dukunda u Rwanda n'urwacu twese kandi u Rwanda rurabashaka impundu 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 mbyeyi impundu nizanyu tubatezeho byinshi njyenyine ndi kumwe n'abataramyi Isonga Family abenshi ngira ngo murabazi ikaze cyane tugiye gutangira na dutarama ngira ngo amajwi yanyu abantu bumve ko nameze tangire nyine twumve muduhe ikaze natwe twaje twese abatangana nitwaje twese abamararungu muze dutarame duhigira amakombe y'ibibi ko tudateze kurutwa abakobwa b'iwacu babyuka mu gitondo cy'umuseso bamwe bafashe imyeyo ishenya abandi boza ibyansi abakobwa b'iwacu barakagwira uraso kudatinya seruke bakurebe maze shenya ugarika imyano shenya inseko yawe irera nyabusa nsekera ngo ushushanye ishenya isekere ngo ushushanye kandi nkugabire gaju uraso kudatinya seruka bakurebe maze shenya ugarika ibyano shenya inseko yawe irera nyabusa nsekera ngo ushushanye shenya isekere ngo ushushanye kandi nkugabire gaju nabyumvise mwese ukuntu bimeze ndabizi neza ntabwo mushaka yuko dusoza ariko reka dukomeze ngiye mfite amatsiko ngiye mbaze muririmba mwese uko muri batatu ariko nta munsi n'uyu n'umwe ndumva ijwi rya buri umwe ari kuririmba rero ngewe ikintu nifuza mubishoboye mwiririmba akantu gato undi gato n'undi gato mwumva amajwi yanyu kuko ngiye amajwi yanyu arantangaza ngiye kubabeshya numva nibagiwe n'indirimbo ishaka nibuka naririmbe kandi nitekereza nibanzirize mwana wanyoye nk'ukiri muto kanagatsindu ugenda nka zovu ihisire genda gutaka use n'urubura genda ruhindura urucanage ihisire bangugabiye ariko nzayigura ntuzambwire gusa twagiye kwa maratemba uhamaribonye naramubonye aho gurora ikimera ikibutsa ndehebye nduye
bimbuye mu buranga kikamura ngiza mu gituza kikamutembera mu mukondo niwumve inkongi ndemye imikobe kibatse kimama mu gihumbi seko nkana yitanze ndagwa amata kagi ya busa amata ajya amatera agahinda n'amanyagwa adutwaye uw'ingenzi bakobwa aduteye agahinda mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibiranye mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibiranye ye ni mumumbuze bakobwa ye ni mumumbuze babyeyi Genesis TV, the center of happiness.